Wakunzi wa Nobo TV rero nongeye kubasuhuzana nabakira kuri Nobo 250. Nobo TV 250. Shimi abantu mwese mwakanze subscribe, abakomentinze, abakoze like na share, ndabashimiye inkunga yanyu ikomeye. Ariko umunsi giye gukora ibintu byiza. Ese burafora ari iki? Dore hano ufite umwuko, hano ufite amagi. Ibintu giye gukora muri aka kanya. Hari benshi bagiye kubifora abakunzi babyo nkanje hano. Uyu munsi rero ni surprise ku bantu bambajije ngo mbese amagi n'ubugari, numva bavuga ngo umureti n'ubugari, ngo si ibyo bintu ngo barabirya, ngo cyangwa ibyo bintu bigenda bite, babirya gute. Uyu munsi ni njyewe uri bubere ku buryo babikora, tujye kwera ku gusonga ubugari. Gusonga ubugari ni ikintu ubukeneye na isafuriya irimo amazi. Ikindi ubukeneye umwuko, ukeneye n'ifu. Urabona ko hano hari ifu y'ubugari, ibyo ukabishyira ku ruhande, warangiza ugahita witeguye. Urumva ko ugiye guteka ubugari, ugomba gushyira na gasafuriya uri bugabanyirizemo amazi kugira ngo udasonga ubugari bwinshi bwo gupfa ubusa. Ubwo tugiye gutangira. Cana nshyiraho amazi, tugiye kubanza gusonga ubugari. Abasiribateri mwese, abenshi bazi guteka ubugari, muri mbarwa ndabizi, ubundi abandi batazi guteka ubugari mubyigire hano. Tugiye gutangira ducana kugira ngo amazi yacu ashye. Ubwo iyo ufite imbabura ushyiraho amakara, imbabura yamara gufatwa ugafata isafuriya ugashyiramo amazi ugashyiraho. Icyo upfa ni uko ubugari bwawe buri hafi yawe n'agasafuriya ko kugabanyirizamo amazi, ubundi ukaba ufite n'iki, uyu mwuko niwe bita imbunda yo guteka ubugari. Ubwo twagiye, ubwo turacanye amazi yacu kugira ngo ashye vuba vuba. Birasaba ko tuyapfundikira. Ibi byose ndabizi, murabizi ko mubikora. Ubwo ni ibi ngibi. Mu gihe amazi yacu ariho, ngiye gutangira gutegura uburyo ndi buteka umureti. Ngiye gukata igitunguru, ndakata iki gitunguru, nimara kugikata mbone n'uburyo ntegura amagi. Twagiye, nizere ko munkurikira. Ubwo igitunguru nibyo tugiye gutangiriraho. Ubwo tugiye gukata igitunguru, ariko hari abantu bakata igitunguru nyine kikabarya mu maso, nyine bakarira. Hari agasisteme bambwiye ngo ko gushyira igitunguru hano inyuma y'amatwi. Ariko akandi ngiye njya nkoresha igitunguru uragikata, ariko karagatwe ko hejuru gafite imizi, ntugakure kugira kitakurya mu maso. Ubwo cyangwa ukagikata kikamara umwanya munini cyavuyemo buriya bukarihe. Ubwo ndangije gukata igitunguru. Dufite umunyu wacu hano n'amagi n'amavuta, ariko ntago ibitunguru mbikubita mu ntuza. Ibitunguru ndabishyira ku ruhande. Ikintu tugiye gukora ni ugutegura amagi yacu. Amagi tugiye kuyakubitira muri iki gikombe, kuko nshaka gukubita amagi menshi. Ngiye kubita amagi ngiye kusize ukuntu mwita, ariko ni ukuyakubita kugira ngo amagi uyakoremo umureti. Abantu benshi barabizi, sinzi ukuntu mwebwe mubyita. Buri muntu agira ukuntu abyita. Ubwo ngiye kugira amagi, ngiye kwifashisha hano kuko nta kameza mfite hano hafi. Ngire gutya igi rimwe, amagi abiri nashyira hano hafi, amagi atatu. Ibi dukora ni byo dusanzwe dukora mu ngo zacu, ariko nyine icyo dukeneye ni entertainment, kwenjoyinga, ukumva nyine ni free. Kandi ikindi gikurikira ni ukuvuga ngo hari akantu ushobora gukora wowe ukumva ni keza. Ubu umaze gukora amagi atanu, ngiye gushyiramo irya gatandatu. Nimara gushyiramo irya gatandatu, nshyiremo umunyu. Umunyu rero biterwa n'uwo ushaka gushyiramo. Ngewe ndakoresha ifoke kuko ntabwo nshaka guteramo mwinshi. Ndafata duke gakeya ku ifoke nge ntereramo. Nkore nka gatatu kuko ndabizi ko nsanzwe mbikora. Iyo ubikora umenyera nyine uburyo upima. Ugukoresha akayiko ushobora kwibeshya.
utereramo rero ufatishije foke ututwuma tutatu tugafata kunyu gake ugateraho kabiri ukabanza kumva ubundi ugakubita amagi kugeza nyine amagi ya wanoze. Urabona ko amagi yacu yahinduye ibara twashyizemo ari umuhondo ariko ndebera yahinduye ibara urabona yasa nkaho afitemo umweru kuko twakoresheje amagi y'amazungu ubwo no ku manyarwanda barakoresha amanyarwanda urayakubita kugeza abaye umuhondo yose ubonamo ko wa mweru w'igi utagaragara ubwo amagi nayo turarangije kuyakubita iyi mise en place kuyikora bigufasha nyine kugira ngo umenye ese ibintu ngiye gukoresha ndabikoresha nyine biri hafi nk'abantu bacana kuri gaz babakeneye nyine gukora mise en place mbere na mbere kuko ntago wacana ishyiga ngo urindire ngo amazi azashye ngo urindire ngo ibindi bizaze ibyo bintu biragorana bisaba ko niba ushyizeho amazi unanategura utundi tuntu tw'imboga cyangwa niba uteka imboga ubanze unategure n'ibindi bintu urabona ko twe dufite amashyiga abiri twakabikoze tukakora ku mashyiga abiri ariko kubera ko tugiye gusonga ubugari ntibyakunda abantu musonga ubugari murabizi ifiri yenza ijya ku ruhande ijya ku ruhande ishobora kwangiza ubwo rero tugiye guhera ku bugari ariko mise en place yacu y'amagi n'ibitunguru twamaze kubikora kuko amavuta yo turayafite ubwo tugiye gutangira ku bugari amazi yacu ntabwo arashya turarindira kugeza amazi yacu abizi amazi yahiye tugiye gusonga ubugari ubwo tugiye kubanza tugabanye amazi kugira ngo utabuteka nyine bugatema bisaba kugabanya amazi shaka ubugari ho nago nakubeshya ngo wakoresha amazi angana gute nyine ukoresha amazi angana n'ubugari ugiye gukoresha ibyo byo ntago ndabikorera experience ngo wenda nabikorera ubushakashatsi ngo babigira gute na experience mbifiteho ubwo tugiye guteka ubugari okay ndakeka ubu ngubu ari ubwo kuko ndi gukora ubugari butari bwinshi ubwo tugiye gusonga ushyiramo umwuko ubundi ukajya usa nkaho navuga gute se ugira ufata gutyo umwuko uzamura wongera usubiza hasi uzamura umwuko wongera usubiza hasi gutya ubona mbikora ubundi wanagiza ugatangira kuvanga ubona amazi ashitangiye gukama hasi ukazunguza fata umwuko ukajya uwukaraga gutya ni ukuvuga ngo iyo ufashe gutya uzunguza gutya waba uba utabashije gufatisha wenda intoki kuko haba hashyushye ugakoresha akaboko kamwe ahandi ukajya ufatisha kugira ngo isafuriya ibifasheho ni ukuvuga ngo abantu nyine bakunda ubugari bo bazi uburyo babusonga ariko abatabizi rero mubirebera aha ngaha ntabwo ari ibintu bigoye cyane ku buryo utabikora ubwo nyine urakomeza ukavanga kugeza igihe ifu itakiri ifu nyine ubu n'ubugari ifu yafu yafata nyine yabangiye ivanze n'amazi niko nabivuga ubwo ndi gushya birasaba ko nshaka katambara nkafatisha okay urabona ko ubugari bwanjye ndimo ndagenda mbuvanga kugera igihe buri bumare guhura ukabona ifu ntabwo ikigaragara abantu benshi bakunda kubukubitira hasi ariko yari ubugari bwawe wenyine si ngombwa kubukubita tuzakora wenda uburyo wateka ubugari bw'abantu benshi ubugari bw'abantu benshi urabusongera hejuru warangiza ukabukuraho ukabushyira hagati ukicara hasi ugashyira isafuriya hagati y'ibirenge bibiri ubundi ugasoma iyo mvuga ahantu hagati y'amaguru mwari guhita mutangira guceka ibindi ariko mvuze hagati y'ibirenge ugahita utangira ugakomeza ukabukubita koko ubundi ntihagire igihe na kimwe kibamo ubundi ubugari bwawe bukamera sawa ariko nk'ubu ngubu butoya bisaba ko ubuvangisha intoki gusa kugeza buhiye nyine ubona ko bwamaze kumera neza ni ukuvuga ngo kurushaho kugenda uvanga ni kubona yafu igenda yivanga n'amazi uyu muntu wansabye ko tumwigisha gusonga ubugari nizere ko yabibonye nta bintu biba bikabije cyane binarenze birimo guteka n'iminota mikeya ku bantu bafite gaze abantu badafite gaze no ku makara upfa kuba wateguye ibintu byawe bimba burifashwe
ibindi byose biba byoroshye. Ubugari bwanjye rero ngiye gukomeza mbuzengurutse, gusa njyewe ngumazaho iminota itanu kugera kuri itandatu kugira ngo nkunde ubugari bushyushye mo imbere, umuriro ukagera mo imbere. Ni ukuvuga ko natangiye gusonga ubugari mbanza kureka ukabanza bugafata neza, ukabanza ukivanga neza, ubundi narangiza nabona ibifu bitakigaragara nka gutya, narangiza nkavuga nti noneho reka mbanze mbureke bubanze bufate ubushyuhe mo imbere bushye neza, kuko si byiza kurya ubugari ifu idahiye. Niyo mpamvu dukoresha amazi ashyushye. Icyizere cyo kibirimo urabusonga, wamara kubusonga wabona bwivanze neza, uretse ko hari n'ubutemera ko ifu ivamo yo bukonje bitewe n'ahantu wabubitse. Bisaba rero ko nujya kubibika ubika muri plastiki wamaze kubuyungurura kandi warabwanitse bwarumutse, cyangwa ukaba warabuguze bwumutsemo mu gihe cy'izuba mu kwa karindwi ukabufata ukabubika busa nkaho nyine bwumye. Ubundi ubugari bwo mu kwa karindwi bwo buba bwumye, ariko ubugari bwo muri mu kwa cyenda no mu kwa cumi na biri bwinshi ntabwo buba bukugize, ntabwo buba bwumye. Ubwo bugari bwanjye rero burahiye. Ni ukuvuga ngo ikintu ngiye gutegereza ni ya minota ibiri yanjye yari isigaye yo kuba ndetse kugira ngo iminota irindwi yuzure, ngiye kurindira ubugari bwanjye bubanze bushyuhe. Numve nyine ko bwafashe nk'umuriro hasi bwomoke, kuko kugira ngo mbashe kubwa sinzi ukuntu nabibabwira, kugira ngo mbashe kubwubika ku sahani ndarindira iminota ibiri bubanze bizamukemo ubushyuhe bunomoke ku isafuriya ngo n'ukuntu bugira. Ariko hano buracyariho bwinshi bukomeze bukureho. Urugamba ndabona nasonze bwinshi sinzi ko ndi buhumare, ariko urabona ko birarangiye. Iyo bikunze rero urangije utufata uyu mwuko wawe ukawushyira muri ka gasafuriya wagiriyemo amazi, ukongera ugafata gutya ku gikombe ugasukaho gutya kugira ngo umwuko wawe uveho biriya bintu bitumbame, niko twe tubyita utume bitumbama. Warangiza bwa bugari bwanjye, urabona iminota yanjye irarangiye. Ngiye gufata isahani fashaga plastiki mbushyireho. Ni ukuvuga ngo kubera ko isafuriya ishyushye ngiye gufata aga plastiki ariko nubikaho, ariko ndafata gutya nindangiza mfata aga plastiki kanjye nkubike hejuru, ubundi mpengamishe gutya. Oh, narimpiye. Okay, urabona ko ubugari bwacu burarangiye, ubugari bwacu ni sawa burarangiye. Ibi twabirangije kubikoresha nabyo tugiye kubikora. Iki? Nzimye, sorry, twagiye. Ubwo bugari bwacu burarangiye, nzimye gaze. Ubugari bwacu reba ukuntu busa. Njyewe ntabwo nkunda ubugari bamamiye kwa kundi nyine babaga kozengo kazengurutse. Numva buryoshye bumeze gutya. Abafana banjye bo bugari butamamiye mwese ndabasubije. Ubwo ngiye guteka amagi mpite mburya. Kugira ngo rero ubugari bwanjye bukipinge we bugishyushye, nze kuburya bushyushye, ndabufata nkabutereka ahantu nka gutya, nkafata ya safuriya nasongeyemo ubugari nkayubikaho gutya, nkongera nkayisubizaho gutya, nkategereza ko bukomeza bugashyuha, nkategereza uburisha. Ubugari bwacu rero burahiye, urabona ko nabushyize hano ndangije nubikaho isafuriya kugira ngo bukomeze bushyushye. Noneho tujye guteka umureti wo kugurisha. Ubwo ipanu yanjye reka nishake. Ok, turakoresha iyi. Nshyizeho ipanu. Iyo uri guteka kuri gaze bisaba kubanza ukazimya nyine, kubera ko ntabwo wakomeza kubona gaze nyine yakwangirika mu gihe uri kubika ubugari, mu gihe uri gutegura ibindi. Ubwo twagiye ndacanye, ariko umuriro nsa nkaho mugize mukeya. Ku mureti iyo udakoresheje umuriro mukeya umureti urashirira. Ikindi hari abantu wenda bavuga ngo amavuta ni iki, ngiye yari umureti ndi burisha ubugari shyiraho utuvuta dusa nkaho duhagije kugira ngo ntaza gushiriza umureti cyangwa nkawurya nkumva uri kumfata mu kanwa. Mba nkeneye ku buryo uri soft, ku buryo ndi buterere y'ubugari nta kibazo nta n'ingaro. Ubwo twagiye muri hangana gakanu kanjye nyine karajegeye karimo karego ku kuntu. Ubwo tugiye gukoresha amavuta, reka ngereranye nsukeho
ntabwo ari menshi cyane nayo kubobeza ipanu ushyiraho duke warangiza ukazunguza ku ipanu urabona ko ari dukeya cyane uzunguriza ku ipanu kugira ngo umureto utaza gufataho urabona ko nateguye n'igitunguru cyanjye kanongera utuvuta duke ko ndabona amagi nongeyeho ubu ngiye gukoresha igitunguru ariko iki gitunguru cyose ngenda gikoresha uko mu gitunguru cyinshi ubwo no kuvuga ko ngiye gukoresha igitunguru abakunzi rero b'umureti uhera ku gitunguru hari n'abantu bakunda gukoresha ibitunguru by'ibibabi ukabikatira mu magi warangiza ugakubita nabyo ntacyo biba bitwaye urabona ko ngiyewe ibitunguru byanjye ntabwo nshaka ko bishya cyane nababwiye ko ngiyewe ibitunguru byanjye ndindira ko bidashya cyane video zanjye zose nzakora muzabibona ntabwo ngiye mpisha ibitunguru ngo mbireke bishye cyane ubwo nuko ngo ubungu ibitunguru byanjye mugiye mbona bikiri crunchy ubona wagiye kenya kigahekenyeka ndabikoresha ubwo rero tujye gushyiramo amagi yacu twakubise ku ruhande tujye gusukamo ni ukuvuga ngo tujye kubikora ariko abakunzi bo guteka umureti hari ikintu ngiye kubereka umureti wawe urabona afite amagi menshi mo hano iyo ugiye kugira ngo uyu wose ushyireho bisaba kurindira gutya usa nkaho watangiye gufata ku mpande ugahina gutya urabona ko urahina gutya ukongera ugashyiramo undi ariko kubera ko ipanu kangabanya umuriroho kubera ko ipanu ibimaze iminsi nyine utayikoresha akenshi ikunda gushiriza umureti urahina nyine gutya umureti ukawuzamura ugasa nkaho ukora ama etage cyangwa ama escalier ukagenda ugira gutya umureti ukaza hano ku ruhande ukongera ugakurura ukaza gutya ukongera gutya ugakurura ukongera ugakurura urabona ko kubera ko ipanu imaze igidakora akenshi bisaba kubanza ukayikarangaho nk'ikintu kugira ngo ifate amavuta ariko urabona ko ahantu amavuta yafashe ipanu ntabwo iri kugenda ishiriza urabona ko aho biri umureti urabona ni sawa birasaba kongera guhinaho kugira ngo duhine wa mureti wacu tugende tukwiza hose kugira ngo dukore ama etage n'ama escalier kugira ngo wa mureti wacu utasa kujya hejuru cyangwa yama navuga gute yamagi yacu ataguma hejuru ari mabisi ni ukuvuga ngo tujye gutegerezaho gatoya kuko ngiye mukunda bimeze gutya nkakuramo kino cyo hagati kirimo ibitunguru akaba ari cyo ndisha ubugari cyane cyane ubwo rero reka dutegereze umureti wacu ubanze ushye neza izi panu zindi rero nazo izo ntago zishiriza kenshi ariko akangaka gakunda gushiriza indi panu tuzakoresha ubutaha iyo ntabwo ishiriza iyo nanamenyeye gukora cyane nuko uyu munsi nabwo itabonetse ariko iyo panu yo ni nziza niyo washyiramo nta kibazo umureti ugira niyo yaba itakoze niyo bitarimo amavuta yirakora ni ukuvuga ngo ni za panu zimwe zifitemo imbere h'umukara kenshi niko ziba zimeze nabonye nge zaramiriye iyo utetse umureti ntabwo ufatamo ariko utu ngutu twibati ubona nyine rimwe na rimwe bigoye ariko uko byamera kose umureti wacu turawubona urangiye ubundi duhite tujya ku meza turye ubugari n'amagi urabona ko amagi yacu ameze neza ubwo ni ukuvuga ngo njye gushaka agasahani ko gufatisha kuko ntabwo washobora kugira guhita uhindura utawukoreye ku kantu ukuvuga ngo ukoresha agasahani kari hafi yawe ka plastiki cyangwa isahani isanzwe urabona uyu nguyu ni mutoya ugira gutya bamwe bavuga ngo uratera ugatera hari abantu batabishobora ukubikaho gutya ubundi warangiza ukarindira umureti wawe ukamera neza dutegereje rero ho gatoya ibi ngibi ntabwo bimara
igi uyo ubitse igi nta nubwo bimara minota 2 nta ya numwe menya utariho uzuye neza ubumbi shaka nahita narura ariko ngiye nkunda iyo sa ntaho uhiyeho cyane ho gato no kuvuga ngo ndinze ko wahindura hibara gato ubundi nkahita ashira ku isahani tukajya kurya ndabashimiye rero abantu twabanye mu guteka ubugari abandi twabanye mu guteka umureti ubwo igisigaye ni ugusangira ari namwe mukareba uburyo babigenza ko abantu benshi nziko ariyo matsiko mufite abenshi barambwiraga ngo ntabwo bibaho ko warya ubugari n'umureti ariko byaba kandi mukanya tugiye kubikora tuburane ku isahani umureti wacu rero urarangiye reba uko umeze aha ni handi nagiye negerayo umureti wawe wafashe ku ruhande nkawegezayo ya wa undi w'umushongi ukongera ukajya ku rundi ruhande gutyo ugakora akantu umuntu akabyinge ibitunguru byose birimo hano ubwo mu kanya ngiye kubereka uburyo bawurisha ubugari ni kare ku meza ugari bwacu gahiye rero namagi yacu yahiye ubwo ngiye gukaraba intoki ubundi mbiha amaboko okay ubu tugiye kurya rero ubugari bwacu gahiye na wa muriti wacu uri tayari namaze gukaraba intoki ubundi ngiye kubuha amaboko ubwo rero ni karibu nta muntu uvuga ari kurya ubwo rero mondebe nyine ubwo mwige muravuga ariko ngiye kuba ndi kurya mbere na mbere ikintu ujya gukora iyo ugiye kurya ubugari n'umureti urabanza ugakata umureti gutya warangiza ugafata umureti ukawushyira mu kanwa nimara kuwushyira mu kanwa sinongera kuvuga ufata umureti ukawubanza mu kanwa ugakanja nka kabiri cyangwa gatatu ubundi ugakata ubugari bwawe ukajya uterera murabibona neza ndi kubikora ni karibu kubigerageza mwese rero bon appétit ndabakunda cyane like comment share murakoze kuba bikoze n'abagiye kubikora kandi ndabashimiye niba hari igitekerezo rero inyunganizi cyangwa inama cyangwa hari ikintu wifuza ko tuzateka ubutaha watwandikira muri comment cyangwa ukandika kuri iyo nimero cyangwa kanaduhamagara twakwitaba ubutaha tukazabikoraho wibuke ko ibitekerezo byanyu ari inkuru ikomeye cyane kuri twebwe dukomezanye mu biganiro bikurikira kandi umuntu wese wifuza ko tuzasangira mwibuke ko gahunda ari yayindi ni uguhamagara wamara guhamagara kuri iyo nimero cyangwa ukabyandika muri comment ku butaha tuzasangira tugakorana mu gusangira muri la eating show yacu murakoze kandi ibihe byiza ciao ciao